Nishimwe turi kuri TV turi kumwe n'umukozi w'Imana kandi Derick. Mbere yuko dutangira kubana ndagusuje Derick. Na amahoro umeze neza? Na amahoro ndakomeye. Urashima Imana? Kuri nakibazo ndashima. Nakazuba uri kukabona ntacyo bitwaye nakabona kabona Imana ishimye cyane. Dusuhuje abantu bose abari mu Rwanda, abari Mozambique, abari Tanzania, abari Uganda, inshuti zacu ziri muri Amerika, inshuti zacu ziri mu Bwongereza, inshuti zacu ziri pari mu Bufaransa. Turabasuhuje cyane. Imana ibagiriye neza kandi Imana ibahumugisha. Rero nkuko twabivuze turi kumwe n'umukozi w'Imana Derick. Tugiye gukorana ikiganiro n'umushyitsi wacu kandi ni n'umusangwa kuri televiziyo y'Abarokore TV. Rero reka tumusabe adusengere w'Imana, nitumara gusenga ubundi tuganire. Karibu Derick. Mana turagushimiye uyu mwanya mwiza duhaye. Urakoze Yesu. Turagushimiye Mana kubw'ubuzima bwacu. Hallelujah. Komeza ubane natwe muri iki kiganiro kandi tuyobore kuva uri kiri butangirire kugeza aho kiri bugarukire. Ubane natwe Mana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana iguhumugisha Derick. Amen. Kandi Imana ikugirire neza. Amen. Ikwiteho kandi turakwakiriye, twongeye kukwakira kandi kuri televiziyo y'Abarokore TV. Wicara ugubwe neza kandi wumva amahoro y'Imana. Rero akanya tugezemo nako kugira ngo tuguha akanya tuganirize nkuko twabyifuje ko wakongera ukatuganiriza ku bijyanye n'ubuhamya n'ubuzima bwawe waciyemo. Niyo mpamvu rero twavuze ngo uyu munsi wongere utuganirize, uganirize inshuti zacu, abavandimwe bacu abari hirya no hino hatandukanye, bumve uko Imana ikura umuntu ahantu ikamushyitsa ahandi hantu n'uko Imana ihindura. Karibu rero turakwakiriye. Imana ibumugisha cyane. Ndashimira Imana ubwo umwanya mwiza mu mpaye. Ndashimira televiziyo Abarokore kubwo umwanya umpaye nabo kugira ngo ngire icyo mbwira abantu ubuzima naciyemo no kubuhamya bwanjye. Ndabashuze mwese abatureba n'abatwumva. Amazina yanjye nitwa umwarimu w'ijambo ry'Imana Derick. Navutse mu mwaka w'1978 mu karere kitwa Inda hano mu Kampala. Natangiye amashuri mu mwaka wa haciye imyaka. Natangiye amashuri mfite imyaka 6. Nangirira mu ishuri ritwa Primary Primary School. Nahize nangiza primary yose. Nangiza aho ngaho ninjira muri secondary ahantu yitwa St Charles Ruwanga Kasasa. Kasasa rero ni ishuri risangwa ahantu yitwa Masaka. Masaka niyo nigiye secondary yanje yose. Narangiza. Maze kurangiza mw'icyo gihe rero iryo shuri ryatwaraga n'aba brothers, abafrera, nibo bitwita abafrera. Nangije rero ndagaruka. Nari mfite marume muri Kongo. Yari afite akazi gakomeye, aranyakura njyayo. Yari umukire afite buri kintu cyose. Ngeze muri Kongo rero nkunda ururimi rw'Urufaransa. Mbita ninjizwa mu ishuri ryo kwiga ururimi rw'Igifaransa. Nari mfite umutwe woroshye cyane, umutwe ufata cyane vuba. Niga Igifaransa ndakirangiza. Maze kukimenya njya kwiga diploma muri technique commerciale et administrative muri Kongo. Nayigiye imyaka 3. Imyaka 3 irangiye bahemba amabushobozi yitwa diploma en technique commerciale et administrative. Imyaka namaze muri Kongo
nigiye y'igifaransa neza niga n'ururimi rw'iringara. Iringara uzi kurivuga neza cyane? Iringara nzi kurivuga neza cyane no kuryandika ndabizi. Ndangizaho ndongera ndagaruka muri Uganda nanone. ngeze hano muri Uganda. Wagarutse muri Uganda mu mwaka wuhe? Nagarutse muri Uganda mu mwaka w'ibihumbi 2012. Bivuga ngo ni naho warangije? Nibyo bihe nari narangije amashuri. Ngeze muri Uganda naho ndahaba, ntabwo nahabaye igihe kirekire. Nari mfite mushiki wanje tuvukana, ngiye mukurikira. Uwo mushiki wanje yari yashatse muri Tanzania imyaka myinshi, arantelefona anyakura ngo nje musure muri Tanzania. Nahise rero uva muri Uganda ujya muri Tanzania? Mva muri Uganda njya muri Tanzania. Ngeze muri Tanzania nasanze afite ubuzima bwiza, ubuzima bunezeze. Yari umucuruzi uteye ubwoba, international, yajaga mu mahanga atandukanye, akazana amavuta y'imodoka, diesel, essence, akazana imiti yo mu mavuriro, yo mu za farumasi, byose yakoraga ibintu byinshi. Sanga ubuzima ari bwiza cyane. Mu myaka nari ndimo ya gisore numva urabikunze? Ndabikunze. Wumva wikundiye Tanzania bitewe no kubabonaga ari muri Tanzania, singire n'ahandi ntekereza kujya, kubera yirirwaga yigendera akansigira nyine ibintu byose, akansigira ububasha bw'ibye, nkabonaho amafaranga nyine, ubuzima urandyohera nk'umuntu uri umusore muri icyo gihe. N'icyo gihe ngo niyo ngiyo ndanezerwa n'ubuzima bw'iyo ngiyo. Basi ngiye nsanga hari n'abakobwa beza b'Abarabu bafite imisatsi ivuye ku mugongo, b'inzobe, n'amafaranga arahari. Urabizi Abarabu ni benshi muri icyo gihugu, kandi Abarabu bavukanye n'aba birabura. Abarabu barashakanye n'Abatanzania, babyara abakobwa bitwa aba half caste. Abo ba half caste rero b'amaraso y'Igitanzania n'Ikiarabu, usanga ari abakobwa beza cyane n'amafaranga. Mu Kinyarwanda babyita ibyimanye, biratekereza. Ibyimanye mu Ruzungu rero nibo ba half caste. Ubuzima bumbera bwiza cyane, ndamucururiza, ndamukorera. Umva nari maze no kwiga ibintu bya commercial, ibintu bigenda neza. Bigeze aho nanje mbona akazi kaje, nabonye akazi keza, ntangiye gukora. Nakoraga ntaha kwa mushiki wanje ngo kuza abavandimwe, hari igihe nyine kutumvikana kubaho. Umunsi umwe twararakaze, ararakara anyirukana mu rugo rwe, asohora iwe. Ariko umeze neza? Ntabwo nari meze nabi cyane, ariko nta nzu nari mfite kubera nari nkiri mu rugo. Muri icyo gihe rero nari mfite girlfriend, inshuti y'umukobwa w'Umutanzania w'ubwoko bw'Abasuku. Wari waramubonye ukiri handi kwa mushiki wawe? Nari naramubonye, yagiraga inzu ye, yari ikondesherezaga inzu. Ngeze aho bamaze kunyirukana, ndagenda ndabimutekerereza, anyakira mu rugo rwe. Bamaze kunyakira mu nzu ye, turabana, tubaho neza cyane. Ariko nsubiye inyuma gake, nkigera kwa mushiki wanjye muri Tanzania, rero ni igihugu gikorera ku bapfumu. Imana ntabwo ari nyinshi cyane muri Tanzania. Kwizera kwabo, abasenga ni bake, abazi Imana ni bake. Buri kintu cyose tukijyanira mu bapfumu. Mwumva, nasanze mushiki wanjye afite ibintu bita amajini. Ubwo ni abadayimoni, ni imizimu? Basa n'abadayimoni b'igiswahili. Mu giswahili babita amajini. Hano muri Uganda ndagira ngo nibyo bita imisambo. Abagande nibyo bita imisambo. Nasanze rero yemerera mu bintu ngibyo biri ku buzima bwe, kandi n'abazimu b'umuryango bose bajya bamuvugira. So yari yikoreye ibintu byinshi. Ubwo buzima nageze kwa mushiki wanje nanjye mbubamo.
mbese ninjye nasemuriraga amagini no gusemurira abo bazimu b'umuryango kubera iyo bamufashe iyo bamuze ku mutwe ntacyo avuga ntacyo abazi abazimu nibo bamuvugiraho so muri icyo gihe yaranyandikiraga agapapuro agiye kubakura kubera niwo wabakuraga rimwe na kenshi niwo wabakuraga cyangwa rimwe na rimwe barizanaga iyo sase kwakura abazimu b'umuryango hari ishuka y'umukara yishyiraga hakiyorosa yakwiyorosa rero abazimu bakamenya ko niba ashaka bakaza bamubaza ngo duhamagariye iki babajije ngo duhamagariye iki aba yamaze kumbwira icyo bahamagaje ngahita mbabwira wowe ukabisobanura nje nkabasobanurira ngababwira ngo igitumye twakura ni iki n'iri bakatugira inama we wumvaga se ururimi bavuga bavugaga ururimi numva ibyo bavuze ibyo bansubize byose ngabishyira mu mutwe cyangwa nkajya mbyandika ahantu abazimu b'umuryango bamwe bari banze kubera n'ibisekuru abandi banari nigeze kubabona baza bakandamusa mu izina ryanjye ukumva ijwi n'irye wenyine sogokuru abo wari warigeze ubona batari bapfa basogokuru banjye basogokuru banjye ukumva niwe neza nubwo yavugiraga kuri muri mushiki wanjye ukumva ariko niwe akagusuhuza ese baganda uraho urakomeye biragenda utese ko tubona ufite ibibazo hano na hano utarabatekereza n'ibibazo byawe bakabimenya bakaba babikubwira bakakwereka bakakubwira n'icyo gukora na mushiki wanjye bakambwira ibye n'abantu bose nyine batandukanye n'inshuti zacu bakatubwira bafite ibibazo bamara gutaha tukagira dute nabwira mushiki wanjye ibyo bavuze nanjye byanjye nkabimenya n'abandi umunsi w'amagini nawo waza mushiki wanjye ashaka amagini aribaza kubera bariya bari abapfumu bakaze bari abantu bateye ubwoba amagini akiyorosa shuka y'umutuku yamara kwiyorosa ducyana mu kantu gasa n'iziko utwo twose tukajya tubaja mu mazuru tujya mushiki wanjye mu mazuru ya mushiki wawe maze amagini nawe akaza abwira unataka nini? Unatuitia nini hapa? Umutwakuye iki? Igini rero yavugaga yitonze. Hari igini ryitwa Sharife rifite n'umudamu yitwa Mayimu. Wari uri umuryango bafite n'umuhungu wabo witwa Zarubani. Ni umuryango umwe. Sharife ni izini rikuze. Igini ry'isaza. Yari rifite umugore witwa Mayimuna n'umuhungu wabo witwa Zarubani. Uwo muhungu wabo Zarubani rero yari yabaye inshuti yanjye. Buri gihe yarazaga akambaza Derick ukeneye iki? Nkamubwira nda amafaranga mfite shani ufite ku dufaranga. Ambaye ngo mu minsi ibiri reba hasi w'umufariso wawe. Ari jini. Ibikubwira. Ribimbwira ryabaga inshuti ryanje iryo jini. None se yakubwira ngo urebe haciye minsi ibiri kuko yambwiye ngiye gufungura hasi w'umufariso ngasanga hariho nk'imitwaro 50 nk'imitwaro 20 nk'imitwaro 40 undi munsi yabaje ngamushimira ngambwira amafaranga narayabonye barakoze urumva niko twabaga rero n'iryo jini umunsi umwe rirambaza ngo niba nshaka kubona amafaranga menshi kugira ngo mbumukire nubaka amazungura amamodoka mbese mbumukirwe wamamaye mu gihugu cya Tanzania mbona ngo kishobora kubinkorera bishaka ndaribaza kondisiyo n'iyihe ngo bukire ndagushaka ariko kondisiyo n'iyihe igeni rirambwira ngo ngiye kubwira umugore w'igihe ni umugore mwiza cyane niba ushaka kumureba ndamukwereka mu bihoto uryama nijoro nujya kuryama iyorosi iyo shuka y'umutuku niba iyorosi iyo shuka y'umutuku nijoro ndazana uwo mugore aguca imbere zawe ishuka y'umutuku ndayiyorosha muri iyo joro neza cyane ntabwo nigeze mbona ikintu cyiza munsi y'uwo mugore
maze kumubona rero nk'ejo tena ahitaza arambaza umugore wawe amubwira ngo umugore mwiza cyane ariko kundisyo ntabwo nzabyara rero ikindi nasubira icya kabiri nta n'undi mugore w'umuntu ngawe uzigera uvugana nawe cyangwa utereta uri buterete wese bizahita bimwica kandi n'ukabya nawe bizanakwica Derick iryo gini ry'inshuti ryanjye ngo ni za Ubuhamya yaribwira ngo uretse ese ho gake itekerezeho hanyuma ntekereza kutagira umugore nyine w'umusanga we iryo gini ngo ndarihakana nibwira ngo noneho nzaza ngutwo dufaranga nyine twa mitwaro 20 twa mitwa two kugira ngo ubiho yakindi kuki sawa utasabaga menshi anti kusaba menshi yari afite kondisiyo niba ushaka amafaranga menshi kondisiyo yaguhaga kondisiyo usanze kondisiyo uri buzishobore ibyo nta kibazo amafaranga yose usaka yari rifite ubushobozi bwo kuyamuha hano baciye ahantu hakomeye Derick ariko kondisiyo zano rero nazo zikazina so ubuzima bwacu bubera bucyo umunsi umwe dukora igiterane cy'abazimu bo mu byaro nabo bagira igiterane twakoze igiterane neza twabakoreye igiterane turabahamagara twishe ihene ducana umuriro inyama zihari za pirimusi urwagwa imisemburo byose twari twabiguze biraho turabakura rero urabahamagara kwa kundi turabahamagara uwo munsi wari umunsi w'abazimu b'umuryango ibisokuru n'ibisokuruza abo tigeze tubona nubwo n'abo bose bo tutigeze tubona bari twabakuye tubakorera pate bararya baranezerwa bari muri pate iyo ngiyo yo bari twe ntabwo turebayo amajini agira ishyari amajini amaze kugira ishyari ngo ni gute twakorera abazimu b'umuryango wacu pate bone twabahamagara baje muri iyo pate iyo munsi y'umwuka yo kwa Shetani baba baje muri iyo pate batigeze bahamagara bano basokuruza by'abazimu birababaza ngo ninde wabakuye mwabaswayiri mwe ikibazanye hano ni iki iki ni igiterane cy'abanyamuryango mwabaswayiri mwe sese namwe muri abanyamuryango tumva ko bari kurwana iyo ngiyo babe barafata Sharife afata sogokuru byara papa wanje ngo yarapfuye imyaka myinshi aramuniga mu igini ritwa Sharife riniga umuzimu wa sogokuru tumva umuzimu uri gutaka ngo barantize bari umuswayira ari kuniga umuswayira aranize turibaza aba bazimu se turabatabara gute hari umupfumu w'umusore witwa John w'umwarabu tujya kumwakura tugiye kumwakura abwira ngo ngiye abanyamagini ndazi neza afata icupa ya biere ayishyira mu kanwa ka mushiki wanjye amunywese inzoga amagini rero ni amasira nta nzoga igini ribita ryirukanga rikiragura riraruka ari mushiki wanjye uri kuruka nihita ribwira uwo musore ngo imiti yawe yose yuzongera gukora tuzayishyira nta kamaro izafata utunywesheze inkari ya farawo inzoga rero amageni yahitaga inkari ya farawo umetunywesha mkojo wa Farauni, unatunywesha mkojo wa Farauni. Kuanzia leo dawa zako zote hazitaongeza kufanya kazi, ngo imiti yawe yose ntabwo izongera gukora akazi kubera yabaga umupfumu uwo musore nawe arabwira musinitishie bwana tushaona wangapi ngo ndimundinyishe ndacho bubiri guntware